nshuti y'Imana, ibuka izo mbaraga wahawe n'Imana n'icyizere wagenewe n'Imana, ntiwemere ko mu buryo bwo mu mwuka umwanzi akunyaka imbaraga urazifite. Ndimo navugana n'umugore cyangwa se umukobwa urimo avuga ngo numva nararushye, ndumva naraheje, nahangana nashoboraga kugeza. Oya, izo mbaraga ukora ni ibintu no mu buryo bwo mu mwuka burya urazifite. Hari icyizere Imana yaguhaye, iravuga ngo uyu mugore nakomeza ibintu bizabaho, ariko amaboko ye naremererwa akabirekura bizacikana, bizatandukana. Icyampa Imana ikakwambika imbaraga uyu mwanya turimo tuganira, icyampa nawe ukabyemera. Kandi badusenyeye ingo, umwanzi satani aracyifuza gusenya urugo rwawe, ariko umugore w'umwinginzi, umugore ukoresha amaboko ye, araza kugira ibintu yubaka. Ayo maboko atakibasha kugundira ibyiza wari warahawe n'Imana, dore kiyakomeza, azakomezwa no gusenga. Umugore wese n'umwubatsi, amaboko ye afite ibintu afashe, ariko iyo amaboko amaze kunanirwa akomezwa no gusenga. Reka gusenga ubihindure ubuzima. Kwinginga, umugore wese akwiriye kuba umwinginzi, wingingira umuryango. Kandi ntabwo dutangira kwinginga ari uko byacitse, ari uko byananiranye, ari uko umugabo wawe yabaye mubi, ari uko abana babaye babi, babaye ibirara. Ukimenya iyo gahunda. Yesu ashimwe, muraho neza. Nongeye kubaha ikaze mu kiganiro cyacu ubuzima bwuzuye. Ubuzima bwuzuye ni ubuzi neza ko uri umuntu waremwe n'Imana, ufite aho wavuye, ufite icyo ukora hano mu isi, ufite n'aho ugana nyuma y'ubu buzima, ufite ahandi hantu uzaba. Kugira ubuzima bwuzuye ni ugutekereza kuri ibyo byose, ukagira umugisha wo kuba warakiriye Kristo, warababariwe ibyaha, kugira ngo uzagire iherezo ryiza, utunge ubugingo buhoraho ukiri n'ahangaha, kandi uzajya kubana n'Imana mu ijuru. Mu bazagororerwa, mu bazajya kuruhuka, mu bazahanagurwa amarira, nawe uzabe urimo. Ariko hari iminsi tuba dufite na none tukiri hano mu isi. Ibyo ngibyo nabyo hari ibyo Imana yangeneye, hari ibyo yakugeneye. Wibuke ko umubumbyi wa buri kintu, ukora firigo aba afite icyo yageneye, ukora radiyo, ukora televiziyo, ukora imodoka runaka aba afite icyo yageneye kitakoreshwa ikindi kintu. N'umubumbyi wawe, umurimyi wacu, hari icyo yakugeneye kuba cyo. Yifuza yuko wamera nk'uko yari yaragambiriye ko umera. Igihe yakuremaga, ibyo yari afite mu bitekerezo bye, yifuza ko ari byo waba byo, ariko nguko wamera. Uko rero tugenda tugira ubwo buzima bwuzuye, ni ukuri tugira amahoro Kristo atanga, tukagira umunezero, tukaba abantu batsinda. Si uko ibibazo n'ingorane biba byabuze cyangwa se byashize, ariko tuba abantu batsinda. Dushobozwa n'imbaraga z'Imana, dufite imbaraga zo guhitamo neza, tuzi neza ko hari uwaturemye, dusubira tukamubaza urifuza ko mbigenza gute, mbikore gute, kandi tukagambirira kubikora nk'uko ashaka. Nongere nkwibutse ko iyi si yuzuyemo inama nyinshi z'uruhererekane, ibyo dusoma, ibyo twumva, ibyo dutega amatwi, ibyo tubona mu mafilme, ibyo tubona mu biganiro, iby'abahanga, iby'abajyanama b'ubuzima basanzwe mu bintu bitandukanye. Ariko nshuti yanjye, reka nkubwire ngo iby'Imana ivuga nibyo byakugirira umumaro kuruta ibindi bintu byose. Niyo mpamvu wagize amahirwe agakizwa, akwiriye gushingira ubuzima bwe ku nama z'Uwiteka. Icyo Uwiteka avuga ngo iki ni ukugikwiriye kumera, nawe ukaba ari kukigenza. Icyo akubwira ati iki ni kibi, nubwo waba utabona ingaruka zacyo ako kanya, ugahitamo kutagikora, kuko niwe mubumbyi wawe, niwe uzi ibyiza bigukwiriye, niwe uzi ibigufitiye umumaro. Rero reka duharanire twese kugira ubuzima bwuzuye. Njye nibaza buri munsi ngo Imana iranyifuzaho iki? Icyo yangize cyo, niba ndi umusore, niba ndi umudamu, niba ndi umugabo, Imana iranyifuzaho iki? Ese ahantu mpagaze yifuza ko nakora gute? Niba ndi umukozi, umuntu ukora nk'ukorera Imana akora ati? Mwibuke ko Bibiliya itubwira ngo ibintu byose tubikore nk'abakorera Databuja mukuru. Imana ikakunezererwa, nawe kandi ukabaho ubuzima butsinda, unezerewe. Twinjiye mu kwezi kwa gatatu, turi mu kwezi kwa gatatu. Akenshi abantu benshi bakwita ukwezi k'umugore, barabizi ko ari habamo umunsi w'abagore itariki ya munani. Ukwezi rero twakwita k'umugore nubwo buri munsi wose ari uwawe, buri munsi ni uwawe rwose, Imana yawuguhaye kugira ngo unezererwemo kandi ukore ibyo wawugenewe. Ariko nifuza ko twaganira nk'abagore. Abagore, ndi umugore mugenzi wanyu, numva ari umugisha, numva ari umunezero, Imana yabishimye ko tuvuka tumeze gutyo. Hari igihe mu mibabaro n'amakuba atandukanye y'isi, umuntu ashobora kwifuza ngo iyo nza kumvuka ndi umuhungu, ibyo ngibyo bijya bibaho. Undi akavuga ati yaba ntari umugore, yaba narindi umugabo, iyo ntibyaba byari bimeze gute. Ariko reka nkubwire ngo nezererwa kuba icyo uri cyo n'icyo Imana yakugize cyo. Umuntu atangira kunezezwa n'ubuzima ryari iyo yishimiye uwo ari we, atifuza kuba undi, atifuza kuba fotokopi yindi. Isi nanone ikagira ibindi bintu byinshi, yewe bizana imibabaro ku bagore mu buryo butandukanye. Ab'ubukene, abo ni bande batewe amada, igitsina gore ni bande batawe, ni bande bafatwa ku ngufu mu ntambara, ni bande bagira imibabaro myinshi itandukanye, ni bande babyara barushye, ni bande batwara abana mu nda amezi icyenda, ibintu nk'ibyo ngibyo byinshi. Harimo ibimugisha, hari ibindi biza ari ingorane, ariko Imana yashimye ko tuba abagore. Ikigero duhagazemo uyu munsi, turi abagore bahagaze muri iki kinyejana kimeze gutya, gifite ibibazo byacyo bimwe bishya kuri twebwe tutari twarigeze tubona, ariko Imana irakwizeye, Imana igufitiye icyizere. Icyo nifuza kuvuga aha ngaha tuganira nk'abagore, umugore wese
abo wabyaye abugize umugisha wo kuba afite umugabo aba yaragize ibyago byo kuba yarapfakaye aba atarigeze ashaka aba yaratandukanye n'uwo yashakanye aba yarabyaye abana mu nda cyangwa se atarababyaye wese ni umugore kandi afite imiremerwe itangaje uburyo Uwiteka yamuremye hari ikintu Uwiteka yaremanye abantu b'igitsina gore iyo atababajwe ngo atakaze icyo kintu ni umuntu wifuza kugundira ibye no kubigumana ku buryo nta kintu na kimwe kimucika uzabona nk'abagore bari mu miriho itandukanye y'isi ariko banarakurura uruhinja rwe arakurura utwana twe ni wenda se twindahekana dukurikira ariko ari kumwe natwo umugabo wabyaranye nawe akenshi ntago ari kumwe nawe ni ukuvuga ngo kugira ngo ibyo tubibone ku muntu w'igitsina gabo nibyo bibaho gakeye ariko ubundi usanga umugore aharuhira cyangwa se arwaye cyangwa gisage gute akururana n'abana be nibyo bibaho gakeye ku mugore ata abana be rero izo mbaraga Imana yaragushyizemo za kibyeyi nubwo butarabyara ariko zumva zagundira zakomeza umuryango zakomeza iby'Imana yaduhaye nagira ngo izo mbaraga Imana ishobora kuzikorera Imana yakuremanye umutima udapfa kurekura ibyo wahawe uwo mutima wenda kumera nk'uw'Imana Imana irakunda ku buryo idapfa kujugunya kandi Imana ikunda nta kondisiyo twebwe iyo tumaze kunanirwa dushobora kugira kondisiyo zatuma turekura babantu twakundaga ariko ntibipfa kuza nuvuga ngo umugore ashobora gukunda umwana akamugumana niyo mpamvu uzareba rimwe na rimwe mu miryango y'ibintu byananiranye babyita iby'abagore umwana wabaye umuswa n'uwa nyina umwana wabaye ikigoryi n'uwa nyina watwaye inda zidateganyijwe abaye uwa nyina nuvuga ngo ibyo bintu bisa nkaho bipfuye akenshi babiharira umugore kubera iki umugore yari afite ikintu cyiza Imana yamuremanye cyo kugundira cyo kugumana ibintu bye yewe niyo byapfuye niyo bisa nabi akabigumana akumva atapfa kubirekura yarafite umutima mwiza ubasha gukunda nibidakunditse ibyo bintu rajya bitakaza kubera imibabaro y'isi ni ukuvuga ngo ibikugeraho bikubabaza bigucogoza bijya bikurusha amaboko ukarekura cya kintu cyiza Imana yari yaraguhaye nongera kubwira ngo icyo kintu Imana yagikoreraho ukabasha kugira ibyo ukiza ugakiza abawe ugakiza umuryango wawe ukagira ibyo ugundira mu buryo bwo mu mwuka mu buryo bwo kugira inama n'ibindi bisanzwe ukaba wagira icyo ukiza mu ijambo ry'Imana iri muri Yesaya igice cya 49 umurongo wa 15 Yesaya 49 umurongo wa 15 haravuga ngo mbese umugore yakwibagirwa umwana yonsa ntaba bariwe yibyariye ngo icyakora bo babasha kwibagirwa ariko nge sinzakwibagirwa uzi ko aya magambo n'Uwiteka wabivuze mbese umugore yakwibagirwa umwana yonsa ubundi birirare cyangwa se ntibikunze kubaho ko umugore yakwibagirwa umwana we yakwibagirwa umwana yonsa ntaba bariwe yibyariye nuvuga ngo imbabazi za kibyeyi azihorana hafi ni ibintu byananiranye ni umwana yananiranye umugore ubundi imbere mu mutima we aba gifite ibyiringiro ko ibyo bintu byananiranye cyangwa uwo mwana we cyangwa be bifite igaruriro ibi bintu rero byenda gusa nk'Imana uretse ko bajya bananirwa nyine kuko tutari Imana hepfo akomeje aravuga ngo icyakora bo babasha kwibagirwa ariko nge sinzakwibagirwa kuko tutameze nk'Imana dushobora kugera aho tukananirwa tukarekura ariko kuba Imana yararebye mu bintu byose yageranye n'urukundo rwayo yageranye n'uburyo ikunda kugundira ibintu nabwo itapfa kureka umuntu iteka ikabigereranya n'umugore nuko hari icyizere Imana yari yaguhaye ngo mbese umugore yakwibagirwa umwana yonsa ntababarire uyibyariye icyakora bo babasha kwibagirwa ariko nge sinzakwibagirwa Imana yo nta muntu yibagirwa nta muntu ireka icyakora nanone mu bagerageza bashobora gukomeza bakagundira bagafata ntibarekura ibyabo n'abagore Imana yabashyizemo ni icyizere gikomeye Imana yaduhaye mu miremerwe yacu mu mimerere yacu ndagira ngo icyo kintu uhawe n'Imana ucyubakireho ugira ibyo ukiza kuko umwanzi satani wihagurukiye kukunyaga impamvu ndimo nifuza ko tuganira nk'abagore no kugira ngo duhaguruke nk'abagore babinginzi abagore bashobora kubaka kubaka mvuga si ukubaka urugo gusa ni ukubaka buri bintu byose biri iruhande rwacu hari ukubaka ubuzima hari ukubaka fica y'abacu hari ukuvuga ibyiza ku muntu wese ucitse intege uri mutambuka iruhande rw'ubuzima bwawe Imana yacu tugirire neza iri jambo ngiye gusoma riri mu migani igice cya 14 murongo wa mbere benshi turarizi ariko ndagira ngo nkuhita urekera kubyumva ngo uvuge ngo ni ryanye rivuga ngo abagore umutima bubaka ingo ubwo umupfapfa ararusenya niba ibyanjye narabisenya ubwo nawe mpapfa oya iri jambo nanjye namaze iminsi ntaryumva neza cyangwa se ntari kunze cyane numva rimeze nk'aho rishinyagura nkurikije iki nkurikije ibintu byinshi byagiye bisenyukana abagore mbona ari ab'umutima ari ab'ubwenge ariko najya kubona nkabona ibintu birabasenyukanye ingo ziranze abana barabananiye ubuzima buranze muri makeya nkumva uyu murongo umeze nk'aho urimo akantu nakwita nka injustice cyangwa se akarengane ariko ntabwo ari byo ndagira ngo umwuka wera dufashe kubyumva neza nitwumva neza uyu murongo ahubwo turabona icyizere twagiriwe n'Imana ntabwo ari umurongo wo kugushinyagurira ahubwo ni icyizere wahawe n'Imana haravuga ngo umugore w'umutima wese
yubaka urugo imigani 14 murongo wa mbere umugore w'umutima wese yubaka urugo ariko umupfuwe ubwe ararusenya izindi bibira zongeraho ngo naye maboko bibira yera yagarukirije ahanga umugore w'umutima wese yubaka urugo ariko umupfuwe ubwe ararusenya naye maboko mu gifaransa baravuga ngo la femme sage bâtit sa maison et la femme insensée la renverse de ses propres mains nuvuga ngo yabyisenyeye n'amaboko ye umugore w'ubwenge we yabyubatse icyo nifuza ko wumvamo ahangaha kugira ngo uyu murongo nawe ntutere umugeri ntuvuge ngo harimo akarengane ntuvuge ngo se kuki batashyizemo umugabo ese ngiye ko numvaga nagerageje kuki byansenyukanye cyangwa se birimo binansenyukana uyu munsi birimo bimfana ndagira ngo dufatanye kumva uyu murongo bidutere kumenya neza icyizere Imana yatugiriye hanyuma nitugikoresha n'ukuri hari ibyo dushobora gukiza ngo umugore w'umutima wese yubaka urugo kubaka twese turabizi ni reka tuvuge cya gishushanyo cyabubatse abantu barimo bagira ibintu begeranya bigakomera barimo barazamura amasima barimo barakoresha amaboko yabo mu buryo tuzi busanzwe bworoheje barimo barubaka bateranya ibintu umugore w'umutima wese ameze nk'umwubatse arubaka hanyuma havuze ngo ari kumupfuwe ararusenya naye maboko uzi ikintu biba byamugendekeye aba yarekeye aho gufatisha amaboko ye bya bintu yarafashe mwibuke ko turema mu kintu cyenda kumera nk'uko umutima w'Imana umeze nturekuri nuvuga ngo uyu munsi Imana indekuye napfa ntabwo nabaho ubuntu bumbyutsa ubuntu bunshoboza kuguma mu gakiza ubuntu bumpa gukomeza kukubwira ubutumwa bwiza no kuganira ubuntu bumpa kubaho ni Imana imfashe irye nagira ngo nkubwire inshuti yanjye mugenzi wanjye twebwe twisanze twaravutse turi igitsina gore cyangwa se turi abagore Imana yaguhaye icyizere mu maboko yawe uri umuntu nawe ufite ibintu ufashe Bibiliya yatwita abapfapfa ryane uvuga ngo amaboko yanjye aracyafashe ariko agiza cyararemererwa abura imbaraga zo gukomeza gufata murumva cya niba ubuntu bw'Imana bumfashe buramutse bundekuye nakwitura hasi niko nawe ubuzima bwawe bumeze ufashe urugo ufashe fica y'abana bawe ufashe umugabo wawe ufashe urushako rwawe ufashe byinshi cyane bikuzengurutse ni wowe ubifashe iyo amaboko yawe weme ko aremererwa urabirekura iyo urekuye bigenda bite birasandara urugo rwasenyuka urubyaro rwadupfana ejo hazaza heza twakomeza gushyira ibyiringiro mu bana bacu hashira turekuye hashira ariko dukomeze tugafata hari ibyo twakize kubera ko dufite umurimo kandi w'igihe kirekire kandi usa nkaho uvunanye hari igihe amaboko y'umuntu ananirwa umwana wamubwiye umugira inama wamubwiye ibyiza umugabo wamubwiye umubwiye ibyiza abavandimwe babwiye ibyiza nawe ubwo wibwiye ibyiza ariko kuko bisa nkaho bitinze gufatika amaboko akenda kunanirwa nicyo gihe rero biravuga ngo uyu nguyu wiswe umupfapfa yarusenyera amaboko ye amaboko ye ntabwo yakoresheje asenya ahubwo yananiwe gufata cya kintu kizimana rera muri manye cyo komeza gufata no kugundira Imana yacu tugirire neza umugore wese ni nk'umwubatsi n'umwubatsi w'ubuzima n'umwubatsi w'icyizere mu muryango n'umwubatsi wa atmosphere nziza mu rugo iwe n'umwubatsi wagarura ibyiza byari bitakaye umwana satani arimo amunyaga icyo kintu Imana yakuremanye nagira ngo nkwinginge nongere nkwinginge wikirekura kuko amaboko yabafasha ibintu byinshi nurekura hari ibintu byinshi biri bunyanyagire hari ibintu byinshi biri busenyuke umwanzi akabinezererwa nongere nkubwire ngo Imana yakuremanye imbaraga zigitangaza imbaraga zishobora gutwara umwana mu nda amezi 9 imbaraga zihanganira umubabaro wo kubyara umugore akabyara umwana twese turabagize umugisha wo kubyara turabizi uburyo bivuna n'uburyo bibabaza ukajya kugise umwana wa mbere ukajya kuwa kabiri ukajya izo mbaraga Imana yakuremanye nuzikoresha n'igice cyo mu mwuka uraza gukiza ibintu kwihanganira amajoro umara kubyara nabwo nturuhuke ukarara ijoro umwana akarira ukongera ukararirindi gukora amasaha menshi hari ababyeyi bagifite abana bato wenda badafite n'ababafasha mu bihugu biteye imbere cyangwa n'inahanga badafite ubushobozi bw'umukozi wenda wamufasha umubyeyi ashobora gukora amasaha 28 ataruhutse izo mbaraga zose ni imireme rw'Imana yaguhaye niyo mpamvu umwuka wera watinyutse ugashyira muri Bibiliya ukavuga ngo umugore w'umutima ashobora kubaka urugo rwe ariko umupfapfa we yarwisenyera umupfapfa byamugendekeye gute ntabwo yavutse ari umupfapfa ahubwo yahuye n'ibintu biremerera ubuzima bwe bukeye amaboko ye ararikura mwibuke ko icyo ndicyo uyu munsi n'icyo uri cyo uyu munsi ntabwo kiba mu mwaka umwe n'uruhererekane rw'ibyakubayeho mu buzima bwawe hari igihe rero kubera ko isi ari mbi byinshi biba ari bibi
wavutse mu muryango mubi ntiwatozwa ubuntu umukobwa wayeho gutya arajugunwe utewe inda hakiri kare utererwa n'abo wakundaga ibintu byinshi by'imibabaro byagiye bikugeraho bigenda bikwangiza ikizere wenda wari waragiye umugabo wawe arakishe n'ibindi nk'ibyo ngibyo byose bigenda byica umuntu wangu imbere iyo tutabigaruriye Kristo ibyo bihinduka ibintu biremera y'amaboko yacu akarekura ariko iyo tugarutse tukiha Kristo mu buryo bwuzuye aradusanasana tukagira y'amaboko akomeye ashobora gukomeza ibintu byacu umwana satani ntabitunyage nongere nkubwire ngo uri umugore ukwiriye kwikunda ukabinezererwa Imana yakuremanye ubushishozi buhambaye ikurema yagutekerejeho ikurema muri ubwo buryo kandi ikwizeyeho imbaraga zishobora kugundira ibintu zikabikomeza ntibicike uyu munsi abana benshi tubona bari mu muhanda babaye bamayibobo cyangwa se butwita Rwanda rw'ejo n'abandi bana benshi bagowe benshi hari abagore babifitemo uruhare wenda umugore yahindutse umusinzi cyangwa se yashatse abagabo benshi ibyo nibyo mpura nabyo mu cyaro n'ibindi bitandukanye nubwo hari umwana ushobora kubikirana gusa ababyeyi ntako batagize ariko nongere nkubwire ngo umugore afite imbaraga zagundira abo bana akongera akabiyegereza zagundira ejo hazaza h'umuryango we akongera zafata urugo ntirusenyuke bigakunda Imana igakorera muri cya kintu yari yaramuremanye cyo kudapfa kurekura Imana yashitugirire neza ufite ibintu byinshi wakoresha ariko wenda sibyo ndibwibandeho ndifuza kwibanda ku gace ko mu mwuka uburyo ushobora kurema ibintu bikaremeka ukagira imbaraga zibitegereza ku gihe cyagenwe niba ari umwaka umwe niba ari ibiri niba ari icumi ukagira imbaraga zikomeza gufata nturekure hari ibindi dukoresha mu buryo busanzwe abantu bose bashobora guhitamo gukoresha abagize amahirwe ariko yo gukira mu mitima yabo hari ijambo ryiza ikintu kivuna inshuro nyinshi ni ijambo ribi wabwiwe n'umuntu ukunda uzima mawe kuba yakubwira ngo kandi wa mwana uzaba indaya kandi wa mwana we ntacyo uzavamo kandi wakiwe ijambo ribi ijambo ryiza wa mubyeyi we cyangwa se wa mugore we cyangwa se wa mukobwa ushobora kurekurira umuntu ryagira umumaro hari ijambo ryiza hari uburere bwiza duha abacu umuntu udafite uburere niba wicaranye nawe uzareba uburyo bivuna agira gutya akavuga ijambo atagombye kuvuga agira gutya agakora imyitwarire ukumva mwese muratangaye ariko abantu bafite uruhare runini nubwo abagabo ari abatware b'imiryango ari imitwe y'imiryango yacu bafite uruhare runini ariko kuko umwana atindana na mama cyane cyane mu myaka ibanza ni wowe umwibwira ngo baravuga ngo urakoze ni wowe umwibwira ngo ntago biba ni wowe umwibwira ngo bigenza gutya na gutya ibyo byose Imana yabikoresha ukagira icyo umarira abantu Imana yashyize bugufi bwawe kubaremamo icyizere kuba harwa rukundo rudafite kondisiyo muribuka ko Imana ibyo irugira ubundi nikomeza kadukunda twabibigoryi byayo twabapfafa bayo yifuza kutugaruza ineza no mu mugore cyangwa se umuntu warimwe ari igitsina gore afite zambaraga ubundi zikunda nta kondisiyo cyane cyane abacu cyangwa se ibyacu Imana yashyize bugufi bwacu uzareba uburyo umubyeyi yifuza umubyeyi w'umugore yifuza guhishira ububi bw'ibye cyangwa se bwabi bw'abana be bw'abantu muri ruhande ntabwo yapfa kubitangaza ku mugaragaro umuntu apfa kubyamamaza ngo avuge ngo umwana wanjye yabaye ikirara yabaye umunywara umugi yabaye gutya na gutya ni umubyeyi uwo waragize ka kabazo ku isi igizana ingorane zitandukanye isi yamuzanyeho akaremererwa akarekura ariko ababyeyi bose bashaka gukavaringa gutwikira kugira ngo ibibi byabaye iwabo cyangwa ku bana babo bye kujya hanze nongere nkubwire ngo izo mbaraga ndifuza ko wakwibuka ko hari n'ikindi gice cyo mu mwuka kuko ibyo duhanganye nabyo shuti y'Imana ni umwanzi satani birenze gutanga ikinyabupfura birenze gutanga uburere birasaba umugore uri buhaguruke agasenga agakorana n'Imana ubutarekura ubudatereka hanze hasi nongere nkubwire shuti y'Imana nkwinginge kanguka ubanze ukebuke iruhande rwawe urebe uko umwanzi yahagurukiye kukunyaga fata umwanya witegereze aho uba witegereze aho uri witegereze aho utuye witegereze abawe witegereze abavandimwe bawe witegereze abana bawe witegereze umugabo wawe witegereze aho uri ufata akanya ukanguke Imana ikore ku maso yawe nturebe gusa kubigaragara urebe no mu buryo bwo mu mwuka witegereze urebe uburyo umwanzi ashaka kukunyaga ahera gushaka kukunyaga amahoro yawe kuko iyo watakaje amahoro watakaje umunezero wo kubaho ya maboko yagomba kugundira urubyaro ararekura niho uzasanga umugore yatandukanye yataye kubera ubwenda umugabo yamubaje agata n'abana bose akabyibagirwa niho uzasanga umuntu yataye ibyari byiza yamaze igihe kinini yubaka kuko yatakaje amahoro yo mu mutima rero kebuka urebe ibyo bintu umwanzi ashaka kukunyaga amahoro yawe kukunyaga kunezerwa kukunyaga amagara mazima kukunyaga kubaho no kwenjoyinga ubuzima kugira ngo unanirwe gukomeza gusingira ibyo ugomba gusingira arifuza kukunyaga ibyiza byose Imana yaguhaye harimo urugo rwawe harimo urubyaro rwawe harimo n'ibindi bintu
byose byiza imana ikuzengurutse nibi wawe kandi ari amahoro nagira ngo nogere turi abantu nanone bazi kubana no kugira inshuti nagira ngo urebe ndi wawe na amahoro ese ku muvandimwe wawe ese kuri ya nshuti yawe mujya muganira twinshi naho nta amahoro ku buryo nta kintu gikeneye kubaka mu buryo bwo mwuka no gukomeza kukigundira ntugitereke hasi nogere ngo kubwire ngo imana yarakwizeye ikubikamo ubushobozi bushobora kugira ibyo ukiza nongera nkubwire ngo duhagaritswe n'ubuntu bw'Imana nibwo bumfashe amaboko yawe wa mugore we na wafashe ibintu byinshi nutereka hasi hari ibintu byinshi bizasenyuka hari ibintu byinshi bitazagaruka inyuma Imana yacu tugirire neza nongera nkubwire nshuti yanjye mugenzi wanjye we twavutse tumeze kimwe nongera nkubwire ngo hamwe n'imbaraga zose Imana yaduhaye twemere ibindi bintu bidupfane nongera nkubwire ufite imbaraga zitwara umwana mu nda amezi 9 ufite imbaraga zihanganira amarira y'umubebe ninjoro ufite imbaraga zihanganira zishobora kurwaza umwana ukamuherekeza mu burwayi ntiwinube ntusigane ufite imbaraga umwana umwe kuruhanga unda kuruhanga byose ukabibasha ufite imbaraga zitekereza ibintu byinshi cyarimwe byose ukabibasha nawe ubwa uriyize iyo wageze mu bintu mu buryo bwo kworganiza uburyo organiza ibintu bikajya mu murongo kinjira no muri detail ukazibuka nta kintu na kimwe wibagiwe shuti y'Imana ibuka izo mbaraga wahawe n'Imana n'ikizere wagenewe n'Imana ntiwemere ko mu buryo bwo mu mwuka umwanzi akunyaka imbaraga urazifite ndimo navugana n'umugore cyangwa se umukobwa urimo avuga ngo numva nararushye ndumva naraheje nahangana ashoboraga kugeza oya izo mbaraga ukora ni ibintu no mu buryo bwo mu mwuka burya urazifite hari ikizere Imana yaguhaye iravuga ngo uyu mugore nakomeza ibintu bizabaho ariko amaboko ye naremererwa kabirekura bizacika kana bizatandukana icyama Imana ikakwambika imbaraga uyu mwanya turimo tugane icyama na ukabyemera imbaraga z'Imana zirahari zirimo zirareremba zirashaka umuntu wazakira wavuga ngo mana ndahagaze ngiye gukora umurimo nk'umuntu wajya gucungura umuryango nubihagararamo ugakomeza kubisingira mu buryo bwo mwuka uzakorana n'Imana ibyo ubutware Imana yashitugirire neza hamwe n'izo mbaraga zose ufite ntiwemere ko ibyawe bitwarwa bunyago uzi umuntu ushaka kunyaga ni satani burya nta kibazo ufitanye n'abana bawe nta kibazo ufitanye n'umugabo wawe nta kibazo ufitanye n'abavandimwe bawe nta kibazo ufitanye nabo bose ikibazo kiri mu isi yo mu mwuka umwanzi yazanywe no kunyaga n'umujura ariba arica ararimbura arifuza kukunyaga ibyo wahawe n'Imana turimo turiganira nk'abagore bashobora guhaguruka nk'abinginzi b'imiryango yabo nk'abantu bakoresha n'amaboko mu mwuka bakagundira bya bindi byose Imana yawe izo mbaraga zifite kuko n'uburi no muri karemano iyo utaranakizwa utarana Kristo ubuzima bwawe muri karemano wumva umwana wawe atagucika wumva ibyiza wahawe n'Imana utabirekura none wibemanukiyeho nimo n'imbaraga z'umwuka wera waramaze gukizwa Imana yagukoresha mu buryo bw'igitangaza mukagira icyo mukiza icyamugagurwa nk'uwo mugore uvuga ngo ndi hano mwami kugira ngo ukorane nanjye aba bagore bavugwa muri Yeremiya igice cya 9 kandi bavuga ngo muhamagara abagore b'abanyabwenge bazi no kuboronga ubundi bari abagore babahamagaraga mu minsi y'ikiriyo uvuga ngo habaye ibyago barashaka abantu baza kubarira bari nk'abagore barira ariko babigize umwuga nuvuga ngo umwuga wabo wari wo kurira kubera ibyago byabaye ariko ndagira ngo tubizane mu buzima bwacu uyu munsi abagore bari bushobore gukiza ibyo umwa satani arimo abanyaga n'abagore bashobora kurira cyangwa se gutaka cyangwa se gusenga mu buryo bwo mu mwuka basengeshwa n'iki nuko bakigutse ku maso yabo mu mwuka bakareba uburyo umwa satani ashaka kubanyaga bakavuga ngo ndahari ndahagaze nzatakambira Imana nzinginga nzasenga amanywa nijoro kugeza igihe Imana izakiza ibyanjye n'abanjye hano muri Yeremiya igice cya 9 umurongo wa 16 kugeza kuri 20 aravuga ngo Uwiteka Nyiringabo avuga atya ati mutekereze kandi muhamagare abagore bazi kuboroga baze mutumire abagore babahanga baze kandi batebuke batuborogere kugira ngo amaso yacu avemo amarira atemba n'ibihene byacu bihungubukemo amazi kuko ijwi ry'umuborogo ryumvikanye rituruka Isiyoni riti yemwe ko twanyazwe dukozwe n'isoni cyane kuko twataye igihugu kandi badusenyeye ingo niki gituma ndimo nkangurira abagore bagenzi banjye kurira no kuboroga kurira mvuga si ukuganya ahubwo ni ukwinginga ni uguhendahenda Imana ni ugutabaza ni ukubigundira ukabikomeza kuvuga ati satani ntazanyaga urugo rwanjye ntazanyaga urubyaro rwanjye ntazatwara abavandimwe banjye uya ntazica ibyanjye byiza umwami Imana yambaye ntazanyaga umugisha Imana yari yaransingirije wibuke ko ufite amaboko abibasha amaboko yawe abasha kubaka ntago ari ukubaka urugo gusa hagati y'umugore n'umugabo ni ukubaka ibintu byose Imana yakuzengurukije ubwo bushobozi warabuhaye kuki abagore rero tubakeneye kuki dukeneye ko wowe nanjye twahaguruka dore impamvu ngo yemwe twaranyazwe
ese ubu nta bintu ureba ugasanga warabinyazwe ugasanga inshuti zawe abavandimwe bawe baranyazwe banyazwe umunezero banyazwe uburyohe bwo buba mu rugo Imana yari yarabageneye banyazwe ikiruhuko bagomba gusanga mu rugo rwabo bakagubwa neza banyazwe umunezero bakura mu gukura kw'abana babo uyu munsi umwana arakura ugahangayika avuga ati agiye kujya mu biki none bigiye kugenda gute harakurikira wiki twaranyazwe umwanzi arimo aratwiba ariko nagiye nkubwire ngo muri we harimo imbaraga Imana yakoresha kugira ngo mugire ibyo mubukize ngo dukozwe n'isoni cyane uzi ibintu imiryango ikenyereyeho bikojeje isoni uzi ibintu imiryango itwikiriye biri mu mazu ameza ya etage n'amatoya naciriritse n'amabi uzi ibintu bikojeje isoni biraho hose byazanywe n'umwanzi nyamara hari umugore Imana yizeye kafite amaboko ye nayakoresha azagira ibyo yubaka ngo dukozwe n'isoni cyane kuko twataye igihugu kandi badusenyeye ingo umwanzi satani aracyifuza gusenya urugo rwawe ariko umugore w'umwinginzi umugore ubikoresha amaboko ye araza kugira ibintu yubaka ngo ariko nimwumve ijambo ry'Uwiteka mw'abagore mwe kandi amatwi yanyu yakire ijambo ryo mu kanwa ke mwigisha abakobwa banyu kuboroga n'umuntu wese yigisha umuturanyi we kuganya kuko urupfu rwuririye mu madirishya yacu rukinjira mu manyumba yacu rwica abana bari hanze n'abasore bari mu nzira ntabwo twabara amarira ababyeyi bafite muri igihugu cy'u Rwanda abahereje abandi hanze kwiga abari hirya no hino ntabwo twabara amarira ababyeyi bafite twajyaga tunatinya bamwe twumva ngo najya hanze bizamera gute ariko ibintu bikorerwa hano mu Rwanda mu bana bacu mu rubyiruko rwacu biteye ubwoba nyamara amaboko yawe mu buryo bwo mu mwuka yasenyera satani yakoreshwa n'Imana mu kubaka mukagira ibyo mukiza ngo urupfu rwinjire mu madirishya rwinjira mu mazu yacu rutwara abasore bari mu nzira rutwaye abana rutubujije ibyari kutubera umunezo mwibuka ko mugisha Uwiteka atanga nta mubabaro yongera ntabwo abana bawe bagombaga kugutera kurwara umutwe ntabwo abana bawe bagomba kugutera kuba wagira stroke ntabwo urugo rwawe rwari rubereyeho kugira ngo ugire agahinda kadashira ibyo byose byari umunezero ndifuza rero kukubwira nanjye nibwira kugira ngo nongere nkwibutse ngo imbaraga turazifite uburyo Imana yakuremye umuntu utarekura mu buryo bwo mu mwuka abari buhaguruke nk'abagore bazikurira tukabihindura umwuga umwuga wo gusenga idini usengeramo iryo ryo ryose upfa kuba wariswe umugore hari icyo wakiza hamwe n'Imana yawe mwuka wera arashaka abagore nk'aho ngaho bashobora guhaguruka bakagira icyo bakiza nongere nkubwire gatoya ijambo ry'Imana muri Yakobo ibice bitanu murongo 16 uyu murongo turawuzi ubwira abasenga bose ariko nagira ngo tuwibwire twebwe twebwe Imana yaremanye umutima wenda kumera nk'uwayo igihe wari utarasambaguzwa n'ibihe wari umuntu w'umunyarukundo wifuza kwegeranya abantu wifuza ko ntawe watakara nta mwana wabura uko yiga nta wakubana ikirara wifuzaga kwegeranya ibintu ukabishyira mu buryo ariko umwanza gukubitira amaboko akoresheje icyo yakoresheje icyo ari cyo cyose uzi neza kiri ku buzima bwawe Yakobo 5:16 ngo mujye mubwirana ibyaha byanyu kandi musabirane kugira ngo mukire indwara isengesho ndimo nasoma muri Bibiliya ijambo ry'Imana mujye mubwirana ibyaha byanyu kandi musabirane kugira ngo mukire indwara isengesho ry'umuntu w'intungane rigira ububasha kandi Imana irikoresha umurimo wayo ndagira ngo wumve isengesho ry'umuntu w'intungane cyangwa se ry'umukiranutsi rigira ububasha ngo kandi Imana irikoresha umurimo wayo anga turabizi muri Bibiliya yaravuga ngo gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro mwinshi yasenganye umwete umumaro mwinshi se niki ni ugukiza umwana wawe ni ugukiza umugabo wawe ni ugukiza urugo rwawe ni ugukiza ubuzima bwawe ni kugaruramo umunezero wari waratakaje rigira umumaro mwinshi none aha ngaho haratangaje havuze ngo kandi Imana irikoresha umurimo wayo uzi ko Imana itegereje gusenga kwawe n'ukwanjye kugira ngo Imana ibikoreshe umurimo wayo twigeze kuvuga ku bintu bikiza hari inama hari uburere duha abana hari ijambo ryiza ariko mu isi yo mu mwuka hakeneye noneho gusenga kwawe ibyo byose ubikore ushinzwe gukora nk'umubyeyi cyangwa nk'umugore ibyo byose ubikore ibyo ushinzwe gukora ariko wibuka ko hari ikindi gice cyo mu buryo bwo mu mwuka umwanzi satani arimo abandararaho kidakurwamo gusa n'uburere kidakurwamo n'ishuri ryiza kidakurwamo n'ijambo ryiza ahubwo cy'urugamba rwo mu buryo bwo mu mwuka gusenga kwawe nibyo Imana izakoresha umurimo wayo ngo kandi Imana irikoresha umurimo wayo ruvuga ngo gusenga k'umukiranutsi gusenga kw'intunga bigira ububasha bwinshi hanyuma Imana ikabikoresha umurimo wayo iyo ubyutse ukavuga ngiye gusenga Imana ifata amasengesho yawe ikayakoresha umurimo wayo wicogora bishobora kuba bimaze umwaka cyangwa bimaze ibiri cyangwa bimaze itanu ariko nongere nkwingira uremanywe muri wowe uremanywe imbaraga zafata ibintu zikabifata imyaka 10 zikabifata 20 zikabifata kugeza igihe uzasazira umwanzi satani akaburaho aguca ibyawe ntibiguce hagati mu myanya intoki Imana yashitugirire neza yaba abakorera atabasha kuramira urugo atabasha kuramira urubyaro atabasha kubaka
mwibuke ko turabubatsi umugore wese arubaka niko bibiliya yatubwiye yamavuka atabasha kuramira urugo atakibasha kuramira urubyaro amaze kunanirwa avuga ngo ngiye kubivamo amaze kuvuga ngo ndumva rwose shwi ndahunze ibintu bimbanye myinshi ayo maboko atakibasha kugundira ibyiza wari warahawe n'Imana dore kiyakomeza azakomezwa no gusenga umugore wese numwubatsi amaboko yafite ibintu afashe ariko iyo amaboko amaze kunanirwa akomezwa no gusenga reka gusenga ubihindure ubuzima kwinginga umugore wese akwiriye kuba umwinginzi wingingira umuryango kandi ntabwo dutangira kwinginga ariko byacitse ariko byananiranye ariko umugabo we yabaye mubi ariko abana babaye babi babaye birara ukimenya iyo gahunda ugihura na Kristo ukimenyeshwa makuru yuko gusenga ari ibintu Imana ikoresha igakora umurimo wawe aho watangiye kumenyera hera aho ngaho duhagaze mu bihe bitandukanye hari uhagaze mu bibishye hari uhagaze mu byiza byose ari amashimwe ariko ndakubwiye ngo hera aho ngaho ugire n'ibyo urindisha gusenga kwawe ni ibikoresha Imana ikoresha umurimo wayo nongera kumubwira ngo ufite imbaraga zisa nk'izikora umuntu Imana irarema ariko wowe ufite ubushobozi bwo gufasona no gutunganya no kuringaniza ukaba wavanamo umuntu ufite forme imeze muri ubu buryo kandi ufite imbaraga za kora ikintu mu muntu kikava kuri generation imwe kikazajya no kuyindi bigahinduka uruhererekane ibyiza wabiba mu mukobwa wawe cyangwa mu muhungu wawe akazabiherezwa azabyara n'uwo azabyara ntusuzugure imbaraga z'umugore ntusuzugure ibintu byiza Imana yakuremanye dufatiye urugero kuri Timoteyo uburyo yabaye influence na nyina na nyirakuru ndagira ngo ureke ibyo bintu bishoboka mu buzima bwacu ni turi mu rwandiko rwa kabiri Paul yamwandikiye yandikiye Timoteyo ibice bibiri igice cya mbere rwandiko rwa kabiri rwa Timoteyo igice cya mbere murongo wa gatatu tugeze ku murongo waho wa gatanu reka tuhasome haravuga ngo Imana nkorera uwo ni Timoteyo urimo nako ni Paul uri kwivuga ngo Imana nkorera nkurikije ba sogokuruza mfite umutima utancira urubanza niyo nshimira yuko mwibuka ubudasiba uko nsenze ku manywa na ninjoro arimo aravuga kuri Timoteyo aramwibuka yaramukunze nk'umwana we yamubonanye kwizera kudasanzwe none ku murongo wa kane ngo nibuka amarira yawe ngakumbura kukureba ngo nuzure umunezero nuvuga ngo Timoteyo yari yarabaye yidevelopye mu Kristo neza yevuriwa neza ku buryo kureba imikorere ye n'imikirizwe ye no kwizera kwe byateraga Pawulo umunezero ngo nibuka marira yawe ngakumbura kukureba ngo nuzure umunezero ubuzima bwa Timoteyo bwari buryoshye mu Gikristo mu byo yizeye ku buryo byateraga Pawulo umunezero ariko nagira ngo wumve inkomoko yabyo ku murongo wa gatanu ngo kuko nibutse kwizera kutaryarya kukurimo kwabanje kuba muri nyogokuru Loyisi no muri nyoko Enise cyangwa Unique ngo kandi nzi neza yuko kukurimo umva uruhererekane rw'impinduka rwashyizwe mu buzima bwa Timoteyo bivuye kuri nyirakuru Loyisi bukajya kuri nyina Enise ntago bamuvuga papa Timoteyo icyo tuzi nuko ise yari umunyamahanga ntago yari umuyuda ariko kubaka ubuzima bw'aba babyeyi ubuzima bw'uyu mukecuru nyirakuru bwubatse nyina wa Timoteyo buramufata buramwubaka bumuhindura umwizera muzima hanyuma uyu mubyeyi nawe Enise cyangwa se uyu nyina wa Timoteyo nawe aragenda yubaka Timoteyo Timoteyo ahinduka umwizera muzima afata umwana w'umusore w'umunyamahanga utari umuyuda amwubakamo ibyizerwa bizima hanyuma Pawulo yareba uburyo yevuriwa n'uburyo akura mu gakiza n'uburyo akorera Imana Pawulo akanezerwa ngo akuzura umunezero reka nkubwire ngo imbaraga ufite zakora ku bana bawe abana bawe bakazahereza abandi bana generation zigahanda izindi generation ubigizemo uruhare nshuti y'Imana mugenzi wanjye twavuze tumeze kimwe tutavutse turi abagabo si igihombo pe ibikuriho ube waratawe ubukunzwe ubumeze neza si igihombo kuba waravutse uri umugore bibiliya yatubwiye ngo ese hari umugore wakwibagirwa umwana yonsa bashobora kwibagirwa ariko njye witeka sinzibagirwa ariko igitangaza nuko bakwibagirwa ibimenyerewe nuko batakwibagirwa izo mbaraga ziri muri wezo kugundira zikoreshe ugire ibyo ukiza bibiliya yuzuye abagore bagiye bakoreshwa n'Imana mu buryo butangaje kandi Imana ibarobanura mu buryo butangaje reka turebe umugore wa Manowa nago bibiliya itubwira izina rye nyina wa Samson marayika yaraje yarazi ko umugabo ari umutware yarazi ko yabwira se uyu Manowa se wa Samsoni ariko agenda asanga umugore turabona mu bacamanza igice cya 13 aragenda asanga umugore aramubwira wahoze uri ingumba ariko ugiye kuzabyara umwana Imana izakoresha uzitware muri ubu buryo ntuzanywe vino ntuzakore kugisindisha ntagire ikintu na kimwe umwana navuka ntuzamugosha umusatsi uzitware muri ubwo buryo ikintu gitangaje Manowa yarasenze Manowa amaze gusenga
Marayika ntiyasanga Manowa, arongera asanga nyina wa Samusoni, arongera aramubwira, amubwira uko bizagenda. Nshuti y'Imana, ntekereza ko hari aho Samusoni amaze gukira inama zanye, amaze gukura inama zanye na hari zitamubaye hafi. Iyo ziguma hafi, Samusoni aba yararangije hari umurimo neza. Umwana wawe n'uwawe kugeza mu busaza, urugo rwawe n'urwawe kugeza igihe uzasazira, umugabo wawe n'uwawe kugeza igihe uzasazira, abavandimwe bawe n'abawe kugeza igihe uzasazira. Kora ibyo mu mubiri. Eri imbuto bakunde ariko urugamba rwo mu mwuka nturwibagirwe kuko Satani arashaka kukunyaga arashaka kutunyaga ibyiza tuvuze kuri Ana nyina wa Samweli murabizi umugabo yari afite abandi bana kuri Penina ariko gusenga kwa Ana kwakoze ku mutima w'Imana Ana niwe usanga aho yaforumye Samweli mu minsi ya mbere ntabwo yamujyanye mu ihema ngo nagereyo ngo umwana yivumbura azagaruke hari amagambo haraho nyina wa Samweli yari yaramubwiye mu bwana ambwira ati nugera mu ihema dore hari umutambyi yari ntacyumva ijwi ry'Imana uzitware muri ubu buryo uzahasanga abasore wenda basambana uzitware muri ubu buryo dore bararyamana n'abagore baje gukora imirimo mu ihema n'amasuku uzitware muri ubu buryo hari ibintu ibyo ari byo byose nyina wa Samweli yashyize mu buzima bwa Samweli byatumye Samweli nuko umuntu urangiza urugendo nta muntu umushinja muri bukarangije umurimo yaravuze ngo ndi hano imbere yanyu n'imbere y'Uwiteka hagira umuntu ushinja habura umuntu numwe umushinja wa mubyeyi we shuti yanjye mugenzi wa ndabikubwira amahirwe ndabikubwira ndi umugore ibyucamo shobora kuba mbicamo shobora kuba nca mu biruta ibyucamo shobora kuba naraciye mu biruta ibyucamo ushobora no kuca mu biruta ibyoncamo ariko hari ikintu Imana yaturemanye hari ikintu duhuriyeho hari imbaraga ufite zagira ibyo zikiza wizirambika hasi wibyihorera tubonye mama wa Mose mama wa Mose ni wowe boshya gatebe ise wa Mose ibyo byose nawe yari umukozi w'Imana nawe yavukaga mu batambyi mu barewi ariko nyina wa Mose abohaga tebo arakomeza aboha hafi igihe yose aga Mose agize amahirwe yo kumugarurirwa ibyo se afite amagambo amubwira ngo ati twebwe turabo mu bwoko bw'Imana dufite uko twitwara n'ibindi nk'ibi ngibi wari uzi yuko ufite imbaraga zo kugumana ibintu nongere nkubwire ngo umuntu muhanganye wireba ubusinzi bw'umugabo wawe wenda ngo urebe ubusambanyi wenda ngo urebe kutita ku muryango ngo ujye usigane nagira ngo nkubwire ngo umugore w'umwinginzi yitiza amaso y'Imana akamenya ko ahanganye na Satani kandi muri wowe harimo umurimo ukomeye niyo mpamvu Satani nawe arimo agushaka ibyo umugabo tuzabivugaho ikindi gihe ariko nifuza kuvuga kuri wowe umubyeyi kuki Satani muri Edeni yagiye gushaka Eva yarabizi ko Eva afite imbaraga zo kugira ibyo yongorera umugore umugabo we akamwe influence bigakunda hanyuma umwanzi arabasengera nk'uko yabishakaga Imana yacu tugirire ubuntu tuvuze umugore witwa Abigail ndibaza ko mwese mu munsi abasoma ijambo ry'Imana Abigail yakijije umuryango igihe Dawidi yaramanutse yaraje kurimbura umugabo we n'abahungu be bose Abigail aritambika akiza umuryango ufite imbaraga amaboko yawe bibiri ijya kuvuga amaboko yawe arubaka yari bizi neza kuyafite yombi ufite ay'umubiri wubakisha ufite mu buryo bwo mu muka wiyibagirwa fata ingamba ugere gahunda yo gusenga mu buryo utarangira niba ariko navuga cyangwa se budasiba butagira imisi yo kubibamo no kubigarukamo ngo ndinaniriwe ndiruhiye byaranze byarancanze oya ikitere cyawe cyo mu mwuka ni wowe uri bugihagararemo ukagira ibyo ukiza twavuga umwamikazi Esther na twese turamuzi umwamikazi Esther reba uburyo akijije ubwoko umukobwa wakoze ari imfubyi wenda nta na nyina wamwicaje ngo mbwire ngo bigenda gutya na gutya ariko arahaguruka kubwo gusenga akiza ubwoko amenye igihe bavugira baganiriza umwami amenye igihe batavugira ufite imbaraga wahawe n'Imana hariya uriya murongo utubwira ngo umugore w'amaboko wese arubaka reka twivugire kubaka gusa twe kuvuga urugo kuko uri bwo bakubuzima bw'abawe uri bugarura ikizere mu mugabo wawe uri bukomeze wubake uri buhangane na Satani kugeza igihe Satani atakunyagiye ikintu kimwe mu by'Imana yaguhaye Imana iguhe umugisha ndagira ngo nongere nkwinginge kwibituzengurutse ari byinshi nidufungura amaso mu mwuka tubisanga ari byinshi shyira muri gahunda yawe muri programme igize umunsi shyiramo gahunda yo gukomeza amaboko yawe amaboko yawe kugira ngo ukomeze gufata arakomezwa no gusenga shaka nushaka ni byibura ibe ni isaha imwe ndabizi urarira abana urateka ufite inshingano bamwe barakora bakongera bakiga turashakisha ibintu bitandukanye mu mutima hararushye mu mutwe hararushye shakisha isaha nubwo yabimwe ugira ijambo ry'Imana rigwire mu mutima wawe ugira ibihe byo gusenga kugira ngo amaboko yawe mu mwuka akomeze akomere uribuka Mose na rwa rugamba amaboko yajyaga hejuru bagatsinda yajya hasi bagatsindwa amaboko ya Mose yananirwa bagatsindwa kongera kumufata amaboko ushobora kuba udafite ugufata amaboko ariko umwuka wera arahari kugira ngo agufate amaboko ese wanyemerera tugafatanya muri uku kwezi kwitwa uko umugore tukibwira ngo amaboko yanjye ngiye kuyakomeza umwana wanjye afite ibyo yumva afite ibyo yabwiwe afite uko agaragara wenda umwana Satani ageze ahantu arimo akora umurimo muri we ariko ngiye gufata
ntabwo azancika azubaha Imana nka Timoteyo nzamubibamo ibintu bizavaha bikagera ahandi. Hari igihe cy'inama no kuvuga biba byaranarangiye waravuze ntacyo byatanze, ariko nshuti y'Imana mu buryo bwo mu mwuka ntagitangira. Nta muntu wakubuza gusenga, nta muntu wakubuza guhamagara ijuru, nta muntu wakubuza kwirukana Satani, nta muntu wakubuza uwo ni umwihariko kandi izo mbaraga urazifite. Mwibuke yuko umwana Satani afite igitwikirizo atwikiriza abantu kugira ngo umucyo w'ubutumwa bwiza utabarasira. Ibitekerezo biri ahangaha biribunza, arabikura kuri interinete, arabikura ahantu, ari bwumve ko umutinganyi ntacyo bitwaye, yumve ko umurezi bene ntacyo bitwaye, yumve kubana n'umukobwa cyangwa n'umuhungu ntacyo bitwaye, yumve bya bintu byose byahindutse bisanzwe. Turimo turinjira muri generasiyo zitandukanye, wenda n'izo twebwe twakuriyemo, yewe nubwo na ba mama nabo bakuriye mu zindi zitandukanye, ariko uko twegera ibihe byanyuma, ibihe birushaho kuba bibi. Umuntu utari busenge ngo akomeze amaboko ye mu mwuka, umwanzi ari bumunyage. Reka dufatanye uhaguruke nk'umugore w'umwinginzi. Bariya abagore baborogaga twasomye hariya ngo baduhamagara abagore bazi kuboroga kandi b'abanyabwenge baze baturirire, bari abagore babigize umwuga, niwo mwuga bakoraga. Ndakwifuriza umugore mugenzi wanjye, urwego waba urimo urwo ari rwo rwose, ko gusenga no gukomeza amaboko yawe byaguhindukira nk'umwuga, ukavuga uti mu bintu nshinzwe harimo gusengera abanjye, harimo gusengera ibyanjye kugira ngo umwanzi atabinyaga. Imana iguhe umugisha, Imana ikugire neza. Reka dusengane imbaraga urazifite, wenda ibikuremerera amaboko byari bibaye byinshi urimo urekura, ariko wakongera ugafata. Ikindi gitangaza Imana ikora ni uko nibyo twarekuye bigatakara, dushobora gusubira hasi twongera tukabitora. Hari ibyo warekuye biratakara burundu, ushobora gusubira hasi kongera ukabitora mu buryo bwo mu mwuka ukabikomeza. Imana ikubakana nawe, Imana ikeneye amaboko yawe. Rya jambo twasomye muri Yakobo ryavuze ngo gusenga kwawe ni ibikoresha Imana ikoresha umurimo wayo, ikeneye gusenga kwawe. Reka dufatanye gusenga. Data, mu izina rya Yesu nongeye kuguha icyubahiro, warashimye ko uturema turi abagore, turabinezerewe. Ndasengera ababyanga kandi baravutse bameze gutyo, ndasengera abatikunda kubera ibihe bitandukanye baciyemo, kugira ngo wongere ubumvishe icyatumye ubarema gutyo, wongere ubabwire ko ari ab'agaciro mu maso yawe, wongere ubabwire ko ari uko wabishimye. Maze mwami ijambo ryawe yatubwiye ngo umugore w'umutima wese arubaka. Ndasenze kugira ngo amaboko yari amaze kunanirwa, yari arimo asenya ibyo yari afashe kuko yabirekuye. Ndasenze kugira ngo wongere uyakomeze. Afite ibyacamo bikomeye, hari ibyo yavuga n'ibyo atabasha kuvuga, ariko ndasenze kugira ngo umukomereze amaboko. Ibyiza yagenewe ab'ubuzima bwe, ab'ubuzima bwabe, n'umunezero w'urugo rwe n'umuryango we, ntagire ikintu na kimwe umwa Satani amunyaga. Mukomereze amaboko, Mwuka Wera, shuti nziza, mukomereze amaboko, mwegure. Wari urambiwe kubaho yumva atakiri ryohe, yumva yiyanze atikunze, ongera umwegure, umwuzuzemo imbaraga zawe. Mushoboze kuri gahunda afashe yuko atazabura isaha imwe imbere yawe, mushoboze gushyira mu bikorwa iyo gahunda, agende yaguka ijuru rimukingukire, umubwire ubwiru bugize ibibuzengurutse, umusobanurire byinshi mu bimureba, maze ukore ku maso yo mu mwuka ajye amenyeshwa, ukore ku matwi yo mu mwuka ajye amenyeshwa ibyo umushakaho n'uburyo akwiriye kwitwara. Urakoze, turagushimira ko waturemye uku utunezerewe, udukunze, ukaduhindura ibiremwa by'igitangaza, ukadushyiramo imbaraga zitangaje zirema abantu, zibyara abantu, zifite ubushobozi mwami bwo kugira ibyo dukorana nawe. Twongeye kuvuga ngo icyubahiro cyose nikikugarukire, ni mu izina rya Yesu dusenze, amen. Imana ibahe umugisha, uzagira ukwezi kwiza.